yatangajwe no kubona amugororeye kuba vice mayor nyine ngo akomeza byice akomeza byangize inde Mukase Valentine natinya kumuvuga ya sinyamvugira muzimu mu ndaro Mukase Valentine ari muri akanama nyari na president akanama kamasoko yari plana wa karere ukemera aho kugira ngo akarere gacu umuntu miliyoni 154 nenye bakamuca miliyoni 11 umuntu wize kaminuza bakadesida yuko bakurikiza dawo aho kurikiza kontra ni ukuvuga ngo bakamuca miliyoni 154 nenye bamuca 11 noya nizo ubukererwa yego ubwo ni we yashobora kuba yagiye abakomamo zingaye simbi ariko ubwo se ko ntago mpamya yuko batari babizi ibyo bari gukora noneho wumva gahomamunwa Rubare abandikira abashyikiriza ibitaro ubundi bifata iminsi 20 bakwandikiye bagushyikiriza iyi minsi 20 irenze reka abantu bose babigisha amategeko iminsi 20 irenze ni otomatikoma ibyo bagushyikirije ubwo baba babyemeye udashubije udahakanye cyangwa wemere Rubare akugirira atya arabwira ati ngiye kubashyikiriza ibitaro hari water power plant idakora hari ibiki byose bagomba kumubwira ati urakosore amaze kubandikira bibashyikiriza baricecekera iminsi event irangiye ati burya mwarabyemeye basanga itegeko niko ribigena ibitaro barabyemeye Rubare nta kintu wamubaza nyuma bakabara naje kongeraho izindi miliyoni zirenga 120 ni babyita avena byo ntibyarindiye ijambo rya perezida wa repubulika kubera ko none aha ngaha agiye kukubwira ko yakoreye print media yabakubeshye nakoreye print media nakoze mu ishema nkorera radiyo isangano nkorera umuseke nkorera TV One nkorera ni byinshi ntabwo nabigarukaho none aha ngaha uje wese turakorana ariko nkaba mfite company yitwa Ndaba Media Group ndimo nategura gutangira gusohora iki kinyamakuru hanze Ndaba .rwa ariko none aha ngaha arimo arakora Ndaba TV ndumva urugendo rwanjye mu itangazamakuru nakoze ibintu byinshi nubatse amazu nubatse ibiraro nubakiye abakene nubatse imihanda nta kintu na kimwe ntakoze ariko n'amashanyarazi nta kintu na kimwe umuntu atakoze mbo nuko ibintu warakoze mbo hari igihe nyine ugiye kureba ngo nabakakwiye ko uba narabihembewe waba uri umukire mu Rwanda ariko ibyo byose ni domaine nuko tuba tubikunda muri rusange wenda uyu munsi turimo kujya mu kiganiro ariko ndashaka tugaruke ku karere ka Karongi ni akarere ko mu ntara y'iburengerazuba ni akarere kamaze imyaka myinshi ariko gutera imbere kwako ugenda ugasanga biri kure ibikorwa remezo biraza rimwe na rimwe byaza ariko tukumva birimo ibibazo twarabibonye imishinga myinshi ngo ibiro by'akarere bigiye kubakwa duheruka basenya inzu yahoze ari ya BDF ariko ibiro by'akarere twarabitegereje turabibura twagiye tubona imishinga myinshi iri ni isoko rya Rubengera wenda ni hafi yacu imyaka ryamaze ryubakwa ariko kugeza kuri uyu munsi ryuzuye igice kugira ngo ngufashe kuri iyo ngingo nibyo nkunda kuvuga ni igenamigambi rikozwe nabi nibyo nkunda kuvuga ugasanga nk'abayobozi bakubwira ngo ibintu byose bakunda kwifashisha ibintu bya statistike sibyo mbivuge gutyo ngo tugiye kurwanya igwingira kuri mirongo dufite igwingira ngo 3% wababwiye ngo dufite mu bana 5000 dufite abagwingiye ni igihumbi bakabimenya urabajijisha umuturage wambwira ngo 3% azamenya ari ibiki ni ukuvuga ngo rero igenamigambi ridakozwe neza ryizwe nabi ugasanga ni ukuvuga ngo buri kintu cyose bakaza bakagitura ku muturage umuturage nawe hari ikintu bita imihigo niyo yica ibintu byose buriya nimba utanabizi kofi
nukuvuga ngo imihigo yewe nda na technique kugira ngo nkwereke umuhigo wanje wagezweho byahehese wapi nukuvuga ngo ibyo warumbwiye ngo akareka karongi impamvu kadatera imbere katagira gute nta ibyo byose nabibaza muri planning nabibaza muri planning nta nukuvuga ngo ninga kwa kundi byuka mu gitondo utazi naho ugiye kandi ndagiye tu genda gi nabo nokuza ku kazi nje ku kazi ariko uyu munsi muri kubaka stade ya mbonwe mu kinyarwanda baravuga ngo uciririmbwa vuba yubakira ikiraro ira ntaga ari stade ni barasomye neza ku cyapanitse ho rehabilitation y'ikibuga cyambonwa no gutunganya ikibuga cyambonwa ntaga ari stade n'abantu babivuga bavuga ko ari stade barahemukiye abanyakaronyi kubera ko ushobora kumva ngo ni stade bikazarangira abantu bose bazi ko karongi ari stade kandi ntayo ihari ari tribune ni tribune se ira ntanubwiye huye na ya indi ya mu mukebera no gutunganya ikibuga cyambonwa tu numva byakozwe na UNFPA na ndetse na Good Neighbors rero ntago ntaga ari stade nti hazagira umuntu wabeshya rya ntaga ari stade ni bya binini nakubwiraga nyine ngo ariko uko bigaragara abanyakarongi barayinyotewe barayinyotewe na gato babonye wana kubishima baranyuzwe na gato babonye baranyuzwe niko se wenda tukira aho ngaho kuri yo stade uvuga ngo ni gato yababonye karongi yari sanganywe stade ya gatwaro ndetse ari stade icyo gihe bari bafite n'ikipe ariko stade iza gusenywa icyo gihe wari uri muri uyu mwuga wari uri hano byose byabaye oya icyo gihe nakoreraga i Kigali nakoraga muri print media nakoraga mu ishema ntago nari hano ariko nasanze bimaze kuba amakuru yawe narayafashe numva ko yari stade ntago ntigeze nyicaramo ntanubwo nanayibonye yari iri hari ahahoze ibitaro ahubatswe ibitaro yes ahubatswe ibitaro byari bikenewe ariko aho kubaka ibitaro hari kuboneka na stade ikagumaho cyangwa se nibyo nkunda kuvuga nti extension y'igikorwa runaka tuvuge nimba ufite akazi k'icyumba kimwe na salo ugomba kugasenya ugiye kubaka inzu y'ibyumba bine na salo cyangwa bitatu na salo ntabwo ugomba kuyisenya gutyo gusa ngo nyikuyeho ntabwo bibaho byabaye ku ngoma ya Kayumba Bernard ndumva Kayumba Bernard ahubwo yatubwiraho iyo stade yayishyize niyo yazanye icyo gihe numva twiyeze kubiganiraho nawe twari twicaranye turabiganira amagambo yambwirikanye ho kuyavuga reka mbireke ariko si igitekerezo ubundi cyo kwisenya abanyakarongi bo bacyakiriye bate ntabwo bagishijwe inama ari nabyo mvuga yuko buriya mu bintu bijyanye na n'igenamigambi na planning abaturage bakwiye kugishwa inama bakaba bati se tugiye gukora iki ngiki muragikeneye ubundi kuko hari igihe uhereza abaturage ikintu badakeneye buriya barakubwira ngo ubundi se ino stade iyo bayigumisha ahangaha hanyuma ibitaro bakagenda bakabyubaka igatwara ko twari kujyayo naho icyo gihe bigira ingaruka ku baturage nyine urumva bakeneye rwazire bakeneye rwazire bari bakeneye ahantu ho kwidagadurira iyo tujyayo urugero nk'iyo tugiye mu nama cyangwa habaye nk'ingoro yo kwibuka byakwiye kubera muri stade bibera mu busitani nabwo butari ubw'akarere nubwo umuntu waguze hariya n'ubu ari kubarega ari kubarega ngira ngo iyo nama njyanama yabivuzeho twari kumwe ari kubarega arabaca miliyari 2,500,000,000 kandi n'uyu munsi ugiye kwijyamo inama njyanama kwijyamo ni nk'itegeko wenda tuvuye kuri icyo kibazo ni kimwe ariko tukiri no mu bikorwa remezo byubakwa ariko ugasanga gukora bibaye ikibazo mu karere ka Karongi nanone hubatswe icyambu ibyo ugiye kumbaza niyo ndeho ndabyumva ntago hubatswe icyambu ntago kirubakwa hubatswe ahubwo isoko nyambukiranya mipaka cross border market kofi wowe uri umuhinzi wize business agriculture ugomba ibintu bijyanye na economy kubigusobanurira nyine kugira ngo uzabyumve nta nubwo binagoye ntabwo nibyo ugiye kwisobanurira ndabisobanurira abari kuduteza amatwi ni ukuvuga ngo nibyo nkunda kuvuga mu bijyanye na market structure ni ukuvuga ngo ntago nshobora kuza ngo njye mu rutoki hariya ngo yewe ngo nashyizemo isoko
ngo muze muri sange hano oya urugero muri akurufungo hariya nimbuzi karonyi nyine turi kugana ku nginanga buri akurufungo bakeneye selling point no sibyo zijyanye n'igihe urabona ko hari urujya n'uruza rw'abantu ariko ntago nzagenda kuri ya musozi muri ya rutoki ariya mu ishyamba ngo mashyire selling point izaza uzabuje gufata iki ufashe isoko urijyanye Uganda nibyo nkunda kuvuga hari defense yaje hari abaturage burya hari abaturage urabimuye nurese nimba yimuye abaturage ukashyira isoko iryo soko rizahaba monane ninde ngaho mbwira nawe harya ngo baguhayemo n'umuryango mbe ndawufite nimero 6 nimero 6 oya ntako nashyize niyo makuru ufite nani ngiye ugashyiramo ariko mara nzahomba nibyo nabaze ndabaranda bwa ntipeti imitsingigura amafaranga ngaha abantu banzi benshi bazwa ukanuka simbizi banywera hafi noneho ndabaranda nsanga umuntu uzaza gusengera iwanjye azakoresha kuva Uganda kuva mu mujyi w'Uganda ni amafaranga 700 gusubira ni 700 peti imitsingi wenda nshobora kuzayigurisha 800 kubera ko ndakubwira nti urimo urareba n'ikivu hano ni ubukerarugendo n'iki byose ndareba nsanga nzahomba nawe imfunguzo ndacyazifite noneho baza badutekaho imitwe noneho ngo haje umuntu witwa ngo property manager ngo musinyane kontra ngo ni 50,000 buri kwezi ariko ngo arabaha amezi 3 yo gukora urumva nkanye umuntu w'umunyamategeko gusinya kontra ni mu Amerika mwe twigisha icyo bita contract law kontra nzi cyari cyo nanze kubisinya nabwo ntawaya ntago nasinya bino bintu isoko ni ibanze ridemare mbibone and then dusinyane nuko byagenze ariko usanga ari umushinga wizwe nabi ikindi aje kubanga reka tuhashyira abantu bafite inganda Kigali bajye baza bashyira ibintu byabo hano noneho nk'amadepo baze babifate abacuruzi baha ubwo n'umwe twate twapanze amabati hari uwaje afite bodaboda ngo nimba mpiyama babasinye byose arangije n'ibyaye arangije arampamagara ngo nuse ngo ubundi ngo naparika hehe nukuba wubatse warehouse zitagira parikingi zitagira iki amakamyo se yaparika yonyine hari kuhazi nukuba ngo umuntu wese umuntu wize umushinga wa cross border market cyane ikarongire indika no kureba izindi zo ntago n'izindi ntago nazigezeho yabyize nabi nukuba ngo ubundi rya soko ryarije gufasha iki sanga umunsi se wenda tutarebye ko ryahombye leta umunsi hakorwa iki kugira uno munsi hakorwa iki reka mpere ku byo abakongomani bambwiye kuko nabo narabasuye abakongomani bambwiye yuko kera ari abantu bita mu nyakariba barazaga pe ariko nabwo ryakoraga ku wa gatanu no ku wa kabiri kandi yarakoraga ukabona urujya n'uruza bari abakongomani babasoresha imisoro irenze nk'abantu bambutse imipaka nyine akwiye kuzamo ibintu byo kumvikana akazamo koroshya ndanabyibuka yuko icyo kibazo abakongomani bakubwiye bo muri teritwari ya Karehe wigeze ukibwira nuza ngo abije guverineri w'amajyepfo wa Sud Kivu nakibajije guverineri wa Sud Kivu ngo abije na guverineri Habitegeko icyo gihe bakwereka yuko hari n'ibintu bijya gukosoka ariko kugeza kuri uwo munsi still biracyari bya bintu hagati y'impande zombi ari guverineri Ngwabije na guverineri Habitegeko bavuze ko ngo hari icyo bagiye kubikoraho kuko abakongomani batubwiraga yuko imisoro babasoresha cyane bityo kuba bazana ibicuruzwa byabo they are not interested ariko kuza kubifata byo nta kibazo nimba aje agafata ingurube y'i 40 akayigurisha 100,000 iwabo ibyo ntidukeneye no kubimenya ntabwo dukeneye no kubimenya kuko turi kuri cyane noneho wenda reka tuve kuri cross border market tujye ku mushinga wo kubaka ibitaro bya Kibuye biragurwa kubyagura ndetse hari na bamwe mu bakozi n'abayobozi b'akarere uretse gatoya ntabwo ari abakozi nibyo nibivuze ni ukuri harimo abakozi koko komite y'akanama k'amasoko yatanze rero soko rihereza
rubare rubare niwe watse bitaro bya kibuye ntago yabisanye niwe yabisondetse niwe yabisondetse buriya mu bijyanye n'imitangire y'amasoko abamwe icyo bita hari dawo ni igitabo hakaba na kontra nuko ba muri dawo utanga ibyifuzo byawe ndabona ahanga nzakora gutya na gutya hanyuma nzatanga amafaranga yanaye noneho hakaba na kontra kontra nibyo mwemeranye ibyo mwemeranyijwe muri bya muri dawo abahaye dawo ni nka propose none muri dawo rubare ya propose ko azakora jour ouvrable jour ouvrable ejo urubura bure no kuvanga kuva ku wa mbere kugeza ku wa gatanu none muri kontara agiye gusinya asinya jour calendrier rendi arendi ni ukuvuga nta kiruhuko kirimo noneho bagiye kumuca ubukererwe rero abari muri komite yari iyoboye vice meya soke nawe ari mu bantu bak natangajwe no kubona bamugororeye kuba vice meya nyine ngo akomeza byice akomeza byangize inde mukase Valentine natinya kumuvuga ya sinyamvugira umuzimu mu ndaro mukase Valentine ari muri ako kanama menyari na perezida w'akanama k'amasoko yari plan w'akarere ukemera aho kugira ngo akarere gaca umuntu miliyoni 154 bakamuca miliyoni 11 umuntu wize kaminuza wize kaminuza bakadesida yuko bakurikiza dawo aho kurikiza kontra ni ukuvuga ngo bagomba kumuca miliyoni 154 bamuca 11 ntoya nize ubukererwe yego ubwo niwe yashobora kuba yagiye abakomamo zingahe simbi ariko ubwo se ko ntago mpamya yuko batari babizi ibyo bari gukora noneho wumva agahomamunwa rubare abandikira abashyikiriza ibitaro ubundi bifata iminsi 20 bakwandikiye bagushyikiriza iyo iminsi 20 irenze reka abantu bose babigisha amategeko iminsi 20 irenze ni otomatikoma ibyo bagushyikirije ubwo baba babyemeye udashubije udahakanye cyangwa wemere rubara kugirira atya arahubwa ati ngiye kubashyikiriza ibitaro hari water power plant idakora hari ibiki byose bagomba kumubwira ati urakosore amaze kubandikira bibashyikiriza baricecekera iminsi 20 irangiye ati burya mwarabyemeye basanga itegeko niko ribigena ibitaro barabyemeye rubara nta kintu wamubaza nyuma bakaba baranaje kongeraho izindi miliyoni zirenga 200 ni babyita avena mu kubisana byose ntibyarindiye ijambo rya perezida wa repubulika icyo gihe n'umugenzuzi w'imari ya leta Obadia yari Obadia biraro na raporo yiwe yabigarutseho kenshi yaba 2018 2019 none se ugira ngo ubungubu ntabwo irabigarukaho nubu ntago ibigarukaho ariko se hahanwa abandi ubundi ira raporo y'umugenzuzi w'imari ya leta kuki ivuga ku bantu ariko ntibahane icyo kibazo wakibaza inteko ishinga amategeko kuko ni Obadia birara bivugira mu nteko uzabaze bari abadepite ubundi yo Obadia birara ntago akiwe yagiye muri asigaye ayobora Crystal Ventures iyo umugenzuzi w'imari ya leta ivugiye mu nteko akabivuga ati dore byagenze gutya dore umuntu akiregura barya indimi ye bakarya indimi hakurikiraho iki hakurikiranwa nde nicyo kintu kuva na mbere na here nibaza nyine hakurikiranwa nde cyane nka bya bintu twabonye harya wa wundi wari state minister muri Medicaid yitwa ndera umwe wari ruswa 500 tukuba ngo yari ruswa bikabe Isaac Munyakazi ngo yari ruswa byarangiriye aho ngaho agakare ka Karongi wenda tunavuye no kuri ibyo bibazo ariko oya icyo nshaka tutararenga aho ngaho kuri rya dosiye yo ku bitaro bya Kibuye abantu bicaye muri biriya biro harimo vice meya Soke Mukase Valentine hakabamo veterineri w'akarere ka Karongi
nabaye ntarondoye abo bantu kuki batabazwa ibyo bakoze kuki batabazwa amafaranga bahombeje leta ahubwo bakabahemba kubahemba imisoro yacu yego ari amafaranga bahembwa n'imisoro yacu iyo ugiye guhembwa bagukatangahe okay ni no kugira ngo bahembe bari abantu sibi no baranyuze bagateza iki igihombo leta ziriya miliyoni 150 n'enye ubundi bari kuzishyura bagomba kuzishyura bakatubwira ngo akaba na declaration bakatubwira ati za miliyoni twazishyibaga amagana itangazamakuru bakavuga ngo twazishyuye ubu ngubu rwose nta kibazo gifitanye n'abaturage kuko rega ntabwo bagifitanye n'abandi nge narabibonye muri Rubavu urubangoboka nabibonye muri Rubavu hari sima zangirikiye mu bubiko icyo gihe n'abari barimo vice mayor sociale barazishyuye bakubwira none se nyine igihombo abantu batejwe bakakibajijwe ariko usanga wenda hari inzego zindi zibirebera zinabishinzwe zibyirengagiza ntako yabivuga ntagaruka kubyirengagiza mbo nangiye kuvuga ngo no kutabiha agaciro byose se si kimwe hanije banga kwishyira hanze tuzabashyira hanze no burabivuze ikindi cyakabiri ngoboka ikindi wenda nifuzaga ko tugarukaho ejo bundi inyamagumba hari umwe mu bakozi b'akarere ka Karongi wagarutsweho bimeze bite ahubwo ntiwe twakwiye kuba twahereyeho ntiwe twakwiye kuba twahereyeho uwo mukozi yitwa Nsigaye André ministre minubumwe akimara kubivuga Jean Damascene Dr Jean Damascene Bizimana bagiye kwibuka inyamagumba yabigarutse kuri Nsigaye André yafatanyaga n'ubita Menro ntago urumvaje ntago iwacu ni Butare ni Huye ariko amateka yanganda yakurikirana cyane ibintu byose ni ugusoma yafatanyaga n'umupadiri w'umufaransa bita Mendro ndumva na dosiye irahari na leta yatanze ikirego sinzi n'ugutanga ikirego se dosiye irahari yafatanyaga na Mendro rero we yabaruraga abatutsi urumva Mendro ni umufaransa ntago Mendro yari kuvuga ngo Kofito ni umututsi ntabwo yari kubimenya sibyo none Nsigaye André Mendro yamuhaye ibiro kuri paruwasi ya Congo Nil Nsigaye André akaba yari interahamwe ikomeye akaba n'umusederi yari umuyobozi wa sederi aho ngaho akaba n'umwarimu ikintu gikomeye azwiho urabona musenyeri wa Kibungo ugiye wa Kibungo ejo bundi mushiki wa musenyeri wa Kibungo yahungiye kwa Nsigaye André Nsigaye André bamwiciwe ibyo harabyanditse aranabisinyira hari abantu bavuga ngo Nsigaye André ngo kuki yabonye akazi mu karere ka Karongi oya urumva nyuma ya Jenoside gato yaje gutura hano ibyaha bamureze rero bamureze ibyaha by'irubengera ubwo icyo gihe yari komine mabanza n'ubundi nibyo yaburanye iby'inyamagumba aho ngaho yari umusedera n'interahamwe ikomeye ajya no ku mabariyeri ntabwo bigeze babimurega ibyo harabiburanye yabiburana muri TGI bone intermediate court kino gihe yaramaze imyaka 12 muri gereza bavuga yuko nta yabaye umwere ariko bitavuze yuko muri dosiye ya Mendro ariwe bafatanyaga mu bitero byagiye bibahariye uyu munsi ashinzwe iki uwo munsi uno munsi ni umusekereteri muri finance ni sekereteri muri finance ya karere ka Karongi ariko mu biganiro twagiranye n'abantu barokokeye inyamagumba harimo ibintu ngiyemo mvuga bindi bari mu bita affondement harimo witwa Imana Emmanuel uri i Kigali bamumagaye turavuga turaganira mbwira uruhare yagize ni benshi ni umuntu wagaragaye ku mabariyeri ni umuntu ufite abantu tipike bavuga ati yishe runaka ntabwo ari ibintu bihishe ubu bivuze yuko mu karere ka Karongi hahishemo umujenosideri naba nciye urubanza birakekwa ntabwo nta nubwo binakekwa arashinjwa nimba minisitiri wa minu bumwe yarabigarutseho yabigarutse ubusanga yaravuze ati ndabyibuka n'iryo jambo ndarifite avuga ati hano inyamagumba habereye ibintu bikabije habe ubwicanyi bukabije ati mu bacurabwenge bakoze jenoside hano harimo
Padre Mendro numa Faransa ati retire cyakora imara ko bishoboka byose kugira ngo akurikiranwe ati abifashijwemo nasigaye Andre wari umusederi ukomeye kugira ngo ufate umuturage umuhibiro kuri paruwasi urabyumva ariko umuhibiro yamuhibiro kuri paruwasi sederi yakora kuri paruwasi ya Kongo niri mu Rutsiro ibi akenshi babivuze iki cyane cyane ku miyoborere urumva hari icyo cyahoze ari mabanza n'umundi yageraga hanga hariho izo zanyamagumbu urabizi ko zahoze muri mabanza ica kimwe ariko noneho uyu munsi babivuze iki kuri wa muturage wenda utuye hano akaba mubona yidegembya we yararukotse ntago ari umuturage utuye hano ahubwo umuturage wa hano yagize uruhare mu gukora ibyo bintu arababaye arababaye arashenguka arabiyemeraho nyine ati mwakoze iki se bundi ashobora no kubabwira ati ahubwo nzanagaruka birakwiye rero ko abaho kugira ngo umuntu akurikiranwe abaturage abone ko ubutabera babuhawe sino ntago sinumva ko babyakize ntago batuje n'uwo muganiriye arakubwira ati yatwiciye abantu baramugororera niko akubwira ese wowe waba warigeze ubasha kuganira nawe naramuganirije ku rumba ntago ndumva iyo nkuru narayikoze nubwo ndumva narayisohora ariko narayikoze kandi ntago nari kuyikora ntamubajije naramuganirije ndamubaza nti Andre ni wowe nsigaye Andre ministre mindi bumwe yavuze aransubira ngo singanira na ministre simvugana na ministre genda ubari wubaze ndavuga ni none se warabyumvise ngo bibuka sinari impari nibyo yansubije ndavuga nti ok ibyo bintu nsubije uri on record mbikoreshe nta kibazo ibyo nibikurebe ngayo magambo twavuganye wenda reka tuve no kuri iki kibazo cyansi gaye Andre tunagenda tugana ku musozo hano mu karere ka Karongi hari ikibazo gihari kizengereje abaturage kinabakenesheje cya banki Lambert kimeze gite ngoboka ikibazo cya banki Lambert amakuru mfite ni uko hari n'abayobozi bo mu karere mvuga abayobozi ntukajya uvuga abakozi nabo bari muri nabo bafite mu kuboko ibibazo bya banki Lambert byo nanga umuntu ashobora kuvuga ngo ndaguha miliyoni eshatu ati nyuma y'ukwezi uzampesha eshatu bijyanye n'ikibazo ufite ushaka gukemura ku kanya utazi ikizaza ejo ukabyemera ariko banki Lambert iravuze ubuhuha n'inzego bireba bazaze mbaho urugero z'umuntu umaze gutanga sheke zitazigame zigera ku icumi n'ikindi kibazo cy'abagabo bafatirwa mu ngo z'abandi se yaba bo bamaze kuremba pe yaje ikaronge ikibazo ibyo ngibyo ugiye nkunda kuvuga ibintu bifite fact nk'ubu ngubu hari wafunzwe bamufatiye mu rugo rw'abandi mu kwezi gushize yitwa Claude Nsabimana ngo ya ni umumotari ufatiye mu rugo rw'abandi hano muri Rubengera mu kagari ka Gisanze umudugudu wa Kigabiro bamufatiye mu rugo rw'abandi bamufungirana umunsi wose barangira bamufatira moto baramurega ari kurwa n'ubushinjacyaha bya bindi bya transfert de tension sibyo hari abandi noneho bagiye hari bavuze ba miliyoni eshatu hari wa miliyoni eshatu kandi bose ugasanga hari n'undi mukozi wa banki di nari nibagiwe oya kana natuma abakiriya bigumura nawe bafatiye ku mugoroba nkibaza ariko se ubundi ni gute ushobora kuba ufite capacity yo kuba bagufatira ku mugore w'abandi ukishyura miliyoni eshatu ubu unaniwe kwishyura icyumba cy'ibihumbi icumi ngo ugende ukora ibyo ukora nubwo nabyo ntabishyigikiye iwawe ntabwo waranyuzwe turemye nabirega cyabikorwa nk'amwe b'abasore nimwe bafatirayo se ndi umusore cyane abagabo n'abagabo ikiba yaba byakorwaga natwe byaba ari byiza cyane wavuga ati yabuze uko agira ariko umugabo ufite urugo wubatse ujya rimwe kabiri gatatu kajya mu kirambi cya mugenzi we
afite nabana bakuru se ikibazo no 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 kugira ngo byumve neza hariwa bamaze gufata kabiri kabiri mu rugo rumwe cyabamo ba ubwambira dusoza urumva hari icyo ufite cyo kongera hari ingingo ari ingingo ari ingingo ebyiri hari ingingo akare ka karongi katsinzwe miliyoni 40 eba bawe katsindwe katsinzwe kandi byagenze katsinzwe na protogene ari igitifu umurenge wa gashari ndumva nigeze gukora inkuru ivuga ko yari umwarimu amumena ubugabo muri 2019 19 ra hari muri covid muri 2020 hari muri covid icyo giye bukeye inkuru nayishyize hanze bukeye bamwandikira bamuhagarika protogene yaje kuza nuwo n'umudasoba ari bari kumwe yabaye umwere protogene ntago yafunzwe protogene yaje kuza kuvuga ati munsubize mu kazi nyuma y'amezi atandatu yari yahagaritse ubuyobozi bwa mukarute buyoboye na mukarute si buranga burinangira protogene yaje kurega muri intermediate court abatsinda miliyoni 11 kibyo barajurira bamaze kujurira muri high court abatsinda miliyoni 40 izo miliyoni 40 rero icyo giye nsaba giye nkangoboka nk'umuturage nk'umuturarwanda urumva ndasaba ko zizabazwa mukarutesi Niragiye Tofiri Karangwa James na Mukase Valentine harya Karongi nta division manager igira umwihore nta wari uhari nta wari uhari yari yaragiye abo bantu bazazitanga baziteranye yabatsinda miliyoni 11 agira ngo arabeje ati none munsubize mu kazi sibyo barabyanga izo miliyoni bazazitanga umwanya barangije bawuha nsimbizi sha byihoresha ahora umwanya watanzwe watanzwe uriya mwanya sinzi simbizi kuko njye amakuru mfite hari umuntu wari warawutsindiye ngo ni Felicien watsinze ntago nakwirirwa mbiburana nyine yakoze ikizamini aragitsinda ubu wari urimo se wari urimo ndamye Yezu Fidelice oya uwo mu wari sekretari wa meya oya uriya wenda akoze ikizamini aratsinda afisa yabibara gashari waravuga ku mwanya wa mutuntu wa Trump Fideli ni watsinze oya Fideli bari bamujyanye barabati vayo ubu ngubu hatsinze Felicien wabaga mu kigo cy'urubyiruko ariko ho nibura wenda avec mérite ntago nakwirirwa mvuga ngo gutya na gutya yaratsinze nyine mba yakoze ikizamini akagitsinda akora interview akayitsinda sava ntabyo kugenda bahengeka tujyane urunana ngoboka noneho wenda hanyuma ikindi hari ikintu kijyanye n'itoneshwa iyo toneshwa ry'abantu cyane cyane biragaruka none nkunda kuvuga ibintu ariko mbibabwira ko bazabireba mu gihe cy'imyaka itatu iri imbere hari abantu bajyanwa muri misiyo bahozwa muri misiyo ku buryo bagenzi bavuga ko ari itonesha harimo uwitwa Ngoboka ni procurement hakabamo na diregiteri w'ubuhinzi witwa Gahutu Mbabarira nimba ari Yozefu sinzi irindi zina rye abo bantu ngo bahora muri misiyo kubera iki umwe ni perezida w'akanama k'amasoko undi ni procurement officer ushinzwe amasoko ibyo bintu ngo bikabagira abatoni kwa gitifu w'akarere ibyo nabyo nyuma y'imyaka itatu tuzareba niho batamirira nyuma y'imyaka itatu tuzareba ingaruka kandi nziko zizigaragaza nyuma y'imyaka itatu tuzareba ingaruka zazo n'amasoko y'amazi yagiye aza mu tuntu ntumenye uko yatanzwe buriya hari igihe bagenda bakicara hariya bagasangira inkoko bagasangira ve bakamenya ko bitazatugeraho
kandi kubiceceka ini kese kubiceceka je ndimo umuntu wese uvangira Kagame wowe rwose turi imbiri imbiri president wa Republika afata imirongo migari sibyo ifite inyungu abaturage uri ko aga gufata nka nka kufita ati ndabona abantu bantu wafasha muri iki ngiki aho kugira ngo uzufashe bya bindi yakurayije ukaza kubivanga vanga no guharanira inyungu zawe ikiriho ndabona igihari mbona igikwiriye bano baturage bajye baragiza abantu bamaze bashize umururumba bajye bazana abantu bashize umururumba urazana umuntu ugifite ugifite umururumba urashaka kuba nka Karongi bayeragiza kandi ngo urugero rumwe gusa nakore ntago nziza bashize umururumba batarishize umururumba bajye bayeragiza abantu bashize umururumba bataza ko abi muzabimana se ari isazi hako ni inyangamugayo cyane ni inyangamugayo bagiye no gutora muri Karongi namutora ku mwanya wa mbere ni inyangamugayo ni umuhanga ni umunyamategeko ni n'umugoronome mwiza nuko ngo bajye babaragiza bajye nuko ngo uturere nka bariya bakoze kera bashize inzara ubundi nibyo njye mvuga umuntu yarambwiye ati amafaranga naguha kugira ngo ukumva yahindura ubuzima bwawe nangahe ndabona icyakoze umpaye nka miliyoni 400 nibura miliyoni ijana nkazikoresha ngenda mu modoka ntaragendamo ntembera ntaratembera abakobwa si I'm not interested in woman urumva fiya woman no I'm not interested in woman ibyo byose namara kubishyira umururumba naba sigaranye nibura nk'abiri ni nka miliyoni 250 nibura nka zitangira nka zipangira umushinga ariko ubundi abo bari abantu rero uza ukabaragiza wenda nk'abantu muri njya muri nyobozi narabaze nsanga bafite pa capital income nibura ntago yabura nka 4 miliyoni ya pa capital income akoraho ku kwezi nubwo asanga uwo muntu umuntu acyafite umururumba aracyashaka gushyira akaboko mu isoko waramuzanye ari umutindi birakwiye yuko bazana abantu kuyobora uturere kuko n'ahantu haca amafaranga bashize umururumba burufashe nk'umusenateri umaze imyaka 8 muri sena ukamuha akarengwa akayobore yakayobora neza ariko ufashe umuntu yari umwarimu yirirwa akina n'icaki uri kumva yirirwa arwana n'inguzanyo y'umwarimu sako umuzana ngo ujya ngo ngwino ngo uyobore ngo akarere adashaka kumva ko akize vuba akagenda muri ijigo cya TXL mbona ari byo bagura akumva byose byashobotse ijambo ryose yari ifite yanyura ku mukozi yajyaga kwaka serivisi akiri umwarimu ubwo ni DD cya DO ntanamusuhuza akamenya yamukubita ingutiya kuko benshi ni n'abagore subwo urambwira uwo muntu azayobora akarere tugasanga wenda muri rusange tuvuye no muri Karongi intara yacu iragana he intara yacu iragana habi harya ba guverineri bashyirwaho n'inama y'abaminisitiri inama y'abaminisitiri ikwiye kureba neza ikareba ino ntara akare Ngororero ntacyo bafite kiri hehe bageze kuki mbwira nk'ikintu Ngororero bagezeho nibura kimbwire wowe ukorera Rubavu na Ngororero hose njyayo mbwira ikintu mperuka kujya Ngororero ngiye gusura food processing ya Hindiro yahindiro yarakoze yarubatswe ariko ntabwo yakoze mbwira ubuye gushyirwamo MCC ngambwira ikindi kintu bakoze oya ndakubajije nawe uri mugenzi wanjye bubatse ibigabiro bya Rwabugiri nako ku mukoro wa Rwabugiri ku mukoro hakoze ntihakoze higeze hakora miliyoni zirenga 400 zahagiye kuko yari phase 1 zapfuye ubusa singororero nguhaye kwikubita Nyamasheke baragiye akarere bagahe umuntu wari ufite hoteli igaburira inama z'akarere wa mugore irya hoteli yo hirya niyi barayimo kubita mbwira ikintu yakoze iki niyi ariko atansiyo Nyamasheke hari uduhoteli tubiri nabonye bari kubaka turi hejuru y'umuhanda hafi inyakabungo nibura Nyamasheke ni kwa bantu ku giti cyabo
harimo none umugore ufite ino hotel yo mu Rutsiro y'ibigabiro eh nibura harakantu wabona wavuga ati aka kantu baragakoze twikubite nyabiho ari iki nyabiho nta kintu ifite ntacyo sibye karagiro ijya karagiro rya matase ryo bimeze bi inyange yarari guza aborozi baravuga bati imigano yacu nituzuye yaki nituzuye ni mudusube no tugabane twacu nibura ntago bazi aho baba ari sinyabiho eh rubavu rubavu wenda n'imihandi rikuba n'imihandi rikuba kwa ariko nokubera yuko ari kamwe mu ture twungana mu mujyi wa Kigali eh naka kakaronyi no kungana mu mujyi wa Kigali ko ni mu bukera rugenda no muri tourisme ariko urebye ka rubavu yo rya soko rigeze se Bumvise bari by'isoko namukanya ndaba ndi mu bibazo byaryo irubavu nyinere igeze za bamwe mu bakeneye gutamira ariko nureba uziko rubavu inyuma y'uturere tw'umujyi wa Kigali ari ikoresha ingengo y'imari nyinshi n'ubusi ifite ejura miliya ihafi miliyari zisaga 50 yewe 49 na rekata undi ari ufite 46 gutyo hiyongeraho uriya mushahara w'abarimu wazamuwe zifata muri 49 urumva utundi turere tuyikurikiza 20 na Nazarutsiro naho. Turimo turaza tugeze mu Rutsiro. Sitwaze nzungutse wese razo wase una kuburengera zuba bwose. Rutsiroho. Rutsiroho nagahoma munwe. Kugikorwa kubwa Gaspar. Eh. Harira stade ni kubwa Gaspar. Yego, niwe wayitangije. Ni hoteli. Ni kubwa Gaspar. No ese ntuzo wabundi. Na karere ni ibikorwa yatangije bibiro migari. Izo za rusebe zose zaje na rumanihira. Zagezemo amashanyarazi kubwa Gaspar. Kuziko abantu bagore nta kintu bakoze koko ariko bagenze muri tagisi yeri z'umukara di tagisi z'umukara ari yasengwa ngo ni arya uri uvuye ngo arya ninde ninde bayo bayishyira ko yamushyize hora abeshyira ndera wa mugabo gatabaza uzi cyo nico dusoze ikiganiro ubwo se ubutumwa twatanga kugira ngo abaturage no ku mukuru w'igihugu cyane cyane ari nawe ariko harakantu tutavuze akantu kajyanye na zino cross border ziri muri tuno turere tubiri tubuze ya cross border twe twayigarutseho cross border ntabwo nawe cross border wa IDP Modo Villages IDP Modo Village ni ikibazo kiturenze reka tube tuziretse na ubutaha kandi iki ni ikiganiro buri gihe uko tuzaduhura tugomba gukora akantu rise ko twabipanze kenshi tukaburana ariko umunsi byakunze ko duhura nta kibazo rero ko Fito ubutumwa natanga nashishikariza abantu gukurikirana ibiganiro kuri Kofito TV ndetse no kuri Ndabaroke TV urugero kuri ku bwanjye Ndabaroke TV ni igitekerezo nateguye ntegura gukora ibiganiro bizamura hano hantu hari urugero muri Crete Congo Nil site z'ubukerarugendo ariko nkora n'ibiganiro bizamura imyumvire y'abaturage n'ubuvugizi advocacy nahereye kuri advocacy rero ndetse n'ubuvugizi mvuga ibitagenda neza ndabivuga bakanyikoma ntibandebe neza kundeba neza ntago ari inshingano zabo nta nubwo ari ibibare nta nubwo banabingomba nta ikindi hari igihe uvuga ikintu ukavuga ngo wavuze ukuri abantu ukuri kurabarya icyo nababwira rero abaturage nibo bakurikirana ibiganiro aho ngaho imyumvire yabo izamuke mu biganiro tuzajya dukora harimo n'ibintu byo kwedika abantu hari n'ibyo turi gutegura by'amafilime y'amaseri ariko hari n'ikindi kintu kuri Ndabaroke bwa bukerarugendo bw'amashyuza bwaheze ngo ubukerarugendo bw'amashyuza ngira ngo credit itumi credit kuri jyewe nige navumbuye amashyuza ikarongi n'abazajya bavugisha amagambo babivuga bajya bavugisha amatama yombi
ni navumbuye amashyuzi Karongi mpageza abayobozi cyo gihe nahagereje wari yari colonel wayoboraga inkera gutabara muri Karongi yari vice mayor soke drosera ubuyobozi bw'umurenge wa Bwishyura ndayabereka barabusanga niyo nshaka umuhanga mu bijyanye no muri joga n'umenye bw'isi araza arapima sanga fe dogere 50 ibyo byose narabikoze ariko maze kubikoza maze kubikora turi muri press conference y'intara nabigereje ku ntara bavuga yuko ngo ari kigiye gukorwa ariko nuko barabambwira ngo ari kigiye gukorwa yiye gukorwa yiye gukorwa ibyo myaka icyo nagomba gukora jewe naragikoze nagomba kuba ari amashyuza yaba intellectual property yanjye ni mutungo wanjye mujyanye n'ubuhanga mu by'ubwenge ibyo narabikoze ari igitabo naracyanditse ntago rero ibindi akarere cyangwa intara bazabona ko ari cyo bagomba kuyabyaza nibibareba nibasanga bitabiba batanabishaka bavuga bazabyihorere cyane nagomba gukorana naragikoze hanyuma ikindi navugaga nuko abayobozi bagomba gukora mu nyungu z'abaturage batagomba kureba ibifu byabo gusa bagomba gukora mu nyungu z'umuturage perezida wa Repubulika yarabohereje kugira ngo bakorere uriya muturage kugira ngo bamugezeho atagomba kwigeza bijyanye n'uko bamurusha ubushobozi n'ubumenyi ariko bamwe si ibyo bakora baza kureba inyungu zabo bwite kandi ikibabaje ubusanga bahembwa n'amafaranga afatika sibyo bamwe ugasanga barijandika mbivuge gutyo nubwo utamu kiganiro tuzabigaragaza nzaba nabibonaye ibimenyetso bamwe ugasanga barijandika mu masoko usanga bari mu birombe by'amatafari bari mu birombe by'imicanga ikijyo tuzakigaruka harimo kutanyurwa kwa rege tuzakigaruka ubutaha ni ibintu byiza abana zasimbuka tukanahagera hose aho hose tukagera nta kibazo reka tugushimire ngo bakaze ndabashimiye namwe rero ndagushimiye Kofito kwa ubashije kuza kunya protein tugira ikiganiro cyiza nubwo kandi abantu bazabasha kugisanga hose yaba kuri ndaba media group ari ihagarariwe na ndaba TV yaba no kuri Kofito wotara kanda subscribe yaba kuri ndaba Lock TV no kuri Kofito TV nico gihe kanda subscribe kandi kunzogera kugira ngo ibiganiro tukugezaho bijye bikugereraho ku gihe ciao.